Ubutabera butinze nibuba bukira ubutabera. Iri ni ihame ry'ubutabera. Nyamara hari abakekwaho gukora Jenoside yakorewe Abatutsi bakihishe hirya no hino mu mahanga. Umuyobozi w'umuryango AGS Trust ugamije gukumira Jenoside n'ibyaha byibasira inyokomuntu aheraho asaba ibihugu bikibacumbikiye kubohereza bakaburanishwa. Cyane cyane yabisabye igihugu cy'u Buholandi nka kimwe mu gifite abantu bakekwaho gukora Jenoside yakorewe Abatutsi ariko banagira uruhare mu migendekere myiza y'ubutabera bwo mu Rwanda. Hagomba ubufatanye hagati y'ibihugu kugira ngo abakoze ibyaha abakekwaho ibyaha bya Jenoside yakorewe Abatutsi bashobore kugezwa imbere y'ubutabera. U Buholandi ni mu gihugu kimaze kohereza bamwe ariko kigifite n'abandi benshi bakiri muri icyo gihugu. Twumvise kenshi guverinoma y'u Rwanda binyujije mu nzego z'ubutabera hariho ibiganiro bitandukanye kugira ngo icyo gikorwa cyihutishwe kuko ubushake bwa guverinoma y'u Buholandi bwaragaragaye. Ikigaragara kiriho ubu ngubu ni ukugira ngo byihutishwe bikorwe vuba. Abakoze Jenoside bakidegembya hirya no hino cyane cyane no mu gihugu cy'u Buholandi bashobora gushyikirizwa inzego z'ubutabera mu Rwanda. Ambasaderi w'u Buholandi mu Rwanda avuga ko imyaka 25 ishize igihugu ahagarariye gifatanya n'u Rwanda mu bikorwa bitandukanye bijyanye n'ubutabera, ariko ngo cyanagize uruhare mu kohereza bamwe mu bakekwaho gukora Jenoside yakorewe Abatutsi. Nubwo bagifite umukoro wo kohereza abandi bakikekwaho bakidegembya mu gihugu cyabo kubera ko ngo Jenoside ari icyaha kibasira inyokomuntu, ngo ntawe ukwiye kutagihanirwa rero mu gihe yaba yaragikoze. For the most serious crimes, where we think about crimes against humanity, genocide. Abaholandi twizera neza ko ibyaha bikomeye birimo ibyibasira inyokomuntu nka Jenoside, ubutabera buba bugomba gutangirwaho icyaha cyabereye. Wakwibaza uti ni ukubera iki? Igisubizo ni kimwe, ni uko kubona ibimenyetso biba byoroshye. Kubw'ibyo ni iby'agaciro kubona bagizweho ingaruka n'icyo cyaha bahabwa ubutabera. Iyo kandi nayo ntego nkuru ibumbatiye politiki yacu. Twifashisha ububanyi n'amahanga, tukimakaza imikoranire mu butabera n'igipolisi mpuzamahanga. With other countries on judicial and police affairs. Ubutabera bw'u Rwanda buvuga ko bwakoze inyandiko zo guta muri yombi abakekwaho gusiga bakoze Jenoside yakorewe Abatutsi bakiri mu mahanga zigera ku 146. Ubushinjacyaha ngo bwazohereje mu bihugu bisanga 33 byiganjemo ibyo muri Afurika. Kugeza ubu imanza zimaze gucibwa mu mahanga zigera kuri 26, naho abagera kuri 23 boherejwe mu Rwanda n'ibihugu bitandukanye, harimo babiri baturutse mu gihugu cy'u Buholandi.